twongeye kubasuhuza mwese nshuti bakunzi ba RSP Info namwe bakunzi ba Radio Rumuri tubahaye ikaze muri iyi gahunda y'uyu munsi. Muri iki kiganiro turi kumwe na General BM Emmanuel Habyarimana, ni perezida w'ishyaka CNR Intwari, ni Convention Nationale Républicaine, mu Kinyarwanda ni Inteko y'Igihugu Iharanira Repubulika. Reka mbanze mbibutse yuko mbere yo kugira ngo abe perezida wa CNR Intwari yakoze imirimo myinshi mbere ya za 1994, muzi ko yabaye mu ngabo z'u Rwanda aho yagiye ashingwa imirimo inyuranye. Nyuma ya 1994 yabaye ministre w'ingabo kuva mu mwaka w'2000 kugeza mu mwaka w'2003. Mbere yo kuba ministre w'ingabo yari umunyamabanga wa leta muri iyo ministeri, aho yari yanabaye umunyamabanga mukuru wayo. Umuntu rero uzi ibya politike yo mu Rwanda ku buryo buhagije. Nyuma yaho yaje kuva mu Rwanda ku mpamvu mwese mwakurikiye, aho yasobanuye ko umutekano we wari uvogerewe, noneho ahitamo kujya kwibera mu mahanga. Ubu turi tugiye kuganira ari mu gihugu cy'Ubusuwisi. Umwaka ushize kuri RSP Info twagiranye ikiganiro tuvuga kuri politike yaba y'iri shyaka ayoboye, yaba ndetse na politike mu rwego rw'igihugu cy'u Rwanda uko ayibona. Hakaba rero hari hashize igihe kinini tutamwumva mu rubuga rwa politike, nyamara hagati aho hari byinshi byabaye muri uru rubuga. Niyo mpamvu rero twatekereje kumutumira. General BM Emmanuel Habyarimana, ndagusuhuje, urakomeye? Urakomeye Murinda Habi, komera cyane. Nawe nanjye ndagusuhuje, kandi nshuhuje n'abadukurikira kuri iyi radio ndetse n'abanyarwanda bose aho bari. Ya, ndagushimiye cyane rwose uyu mwanya wigomwe kugira ngo uze muri ubu butumire. Hari byinshi turi buganire, ariko reka mpere kuri iyo ngingo ijyanye n'uko hari hashize igihe kinini tutakumva. Sinzi niba byaratewe n'ubushake bwo kuba uretse kugira icyo uvuga, cyangwa niba hari ibindi wateguraga ariko wenda igihe cyo kubishyira ahagaragara kitaragera. Urakoze Murinda Habi. Nibyo koko, maze iminsi ntavuga, ntagira n'icyo ntangaza matangazamakuru, haba ku binyamakuru byandika cyangwa se ku maradiyo ndetse na televiziyo. Kandi nyamara ibintu byo kugira ngo umuntu avugeho ntibyari bibuze, kuko byarabaye byinshi mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no ku isi hose. Mu mpera rero z'umwaka ushize w'2017, niyemeje kuzakora ibintu ku buryo bundi. Naramanje ndavuga nti icya mbere ngomba kuzakora ni ugukora icyunamo ku buryo rwose bwuzuye. Icyunamo cyatangiye nk'uko ubizi ku itariki ya gatandatu, kirangira ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane 2018, kirangira ku itariki ya gatandatu ukwezi kwa karindwi 2018. Nasanze rari ngombwa ko icyunamo gikora muri aya mezi yose uko ari atatu, kugira ngo nunamire abanyarwanda barimbuwe bose. Nibyo koko, hari n'abandi banyarwanda batari bake bafata ayo mezi atatu yose bakayaharira icyunamo no kwibuka, ariko hari n'abandi bafata icyumweru kimwe bakibuka rwose, ariko siko bose bamara ayo mezi atatu. Hari abandi babikora ukundi. Kuki wowe nawe uri mu bahitamo kuba wamara ayo mezi atatu ubizirikanaho? Yahisemo kuyamara kuko ikibazo cy'u Rwanda, irimbura abanyarwanda, ni ikintu gikomeye. Ndetse n'atatu manza ari make, n'atanu n'atandatu, ndetse n'umwaka wose umuntu yawumara abyibuka, kuko abanyarwanda bararimbuwe, barimburwa ku maherere. Nta kuntu rero umuntu yafata icyumweru kimwe, ndavuga ku bwanjye, ngo avuge ngo arangije kubatekerezaho. Kuko muri icyo gihe, nibyo nashaka kongera kukubwira, igihe nabatekerezagaho mbunamira, byamfashije no kugira ngo nongere nsubize amaso inyuma, ndebe neza impamvu zituma u Rwanda, mu Rwanda hahora habaye irimbura abanyarwanda, mu karere kacu habirimbura abantu,
kandi ndirihagararira komite. Ibyo rero byatumye nongera kubitekerezaho n'ubundi nagereza nabitekerejeho, ariko ndavuga mbese imyanzuro nafashe aho yaba ariyo. Ari njye ari n'abandi twafatanyije mu rwego rw'ubushakashatsi cyangwa no mu rwego rwa politiki. Ndavuga nkereka nongere ndisubiremo ndebe nuname koko, ariko kandi ntekereza no kuri icyo kibazo kugira ngo mu by'ukuri uruhare rwanjye nibura nzarutanye mvuga nti ikibazo naragisuzumye narongeye ndakiga, none dore mbona imbere impamvu mbona zitera kurimbura abantu mu Rwanda zihoraho, dore impamvu mbona kurimbura abantu mu karere k'ibiyaga bigari turimo bikunze kubaho, noneho ntange n'uko mbona byakemuka kugira ngo bihinduke burundu. Niyo mpamvu rero nge nasanze amezi atatu naragomba kuyafata yose, ndetse urabona ko nayarengeje ngira ngo yabaye nkane, ariko kugeza aho mbona iyi myanzuro niyo mpamvu yatumye mvuga noneho reka nongere ngaruke ku itangazamakuru ngibyo navugaho. Icyo kibazo ni ikibazo mu by'ukuri gihangayikishije Abanyarwanda, na n'ubu urabona ko Abanyarwanda itaraba ibisigisigi byirimbura Abanyarwanda biracyahari, na Leta iriho ubungubu ntabwo yashoboye kwiga neza icyo kibazo, hanyuma ngo rebe n'uburyo budakuka yagikemura kugira ngo Abanyarwanda bazongere babane neza mu mutuzo nk'uko byari byahozeho kera na kare. Yego, wari uriho utubwira ibintu bigera kuri bine wafasheho umwanya muri icyo gihe cyose abantu batakumvaga. Icya mbere cyane icyo ngicyo cy'uko nyine rwose wakoze icyunamo no kwibuka muri ayo mezi atatu, twibutse yuko amezi atatu ahwanye n'iminsi ijana hafi, aricyo gihe kidasanzwe Abanyarwanda bagizemo biriya bihe by'intambara, ubwicanyi budasanzwe kugera no kuri jenoside. Bitatu bindi ni ibihe wafasheho uwo mwanya wose? Bitatu bindi ni imyanzuro itatu nagezeho. Imyanzuro bwanjye mbona ikomeye kandi yagira ikimarira Abanyarwanda. Umwanzuro wa mbere ushingiye ku mateka. Naje gusanga muri kino bushakashatsi nakoze nongera ku byo nari narakoze mbere, nkurikije ibyo naganiriye n'abantu bose, nkurikije n'ibyo nagiye mbaza buri Munyarwanda nashoboye kubona, ndetse n'abantu bo mu karere k'ibiyaga bigari nabo muri Afurika n'ahandi, naje gusanga ikibazo cya mbere gikomereye u Rwanda ari uko amateka bayita hano uko atari amateka y'igihugu cy'u Rwanda. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri nabonye gikomeye gituma kizatuma ndetse ibibazo bikomeza kubaho, ni uko n'ariya marorerwa yagwiriye Abanyarwanda yitwa nkana cyangwa se akavugwa nkana ku buryo atari. Icya gatatu nabonye ni uko Leta iriho ubungubu ni ya FPR na Kagame na bagenzi be, Leta iriho ubungubu itagamije kumva neza ari amateka no kumva kiriya kibazo kugira ngo noneho yishingireho izakore ku buryo Abanyarwanda babana neza. Ni ibyo ngibyo uko ari bitatu. Hanyuma rero wowe ni cya kane cyo gikomoka kuri ibyo byose, ni uko nabonye ko na yaheza gutanga inzira yatuma wenda noneho u Rwanda rwashobora kugaruka nk'uko rwahoze kera, Abanyarwanda bakabana kandi bagatera imbere. Ugeze neza. Hashize igihe kitari gito imyaka hafi 25 abanyapolitike uretse namwe muri SNR intwari musobanura gusa ku butegetsi butabereye abaturage, ahanini benshi mubivugira hanze y'u Rwanda kure nk'i Burayi na Amerika, mukaba mwabugaya mukavuga yuko buramutse buvuyeho mwege mwakora ibikorwa byaganisha mu nyungu rusange z'Abanyarwanda. Noneho ubwo ndumva rwose wahita utubwira icyo muteganya, icyo mugiye gushyira mu ngiro, indi mikorere mugiye kugaragaza cyangwa mwanatangiye mwihatana murimo mu rwego rwa politike igamije impinduramatwara. General Emmanuel Habyarimana, umbore ntabwo ibyo nkubwira ibyo ngiye kuvuga ndabivuga mu rwego cyane cyane rw'umuntu w'umushakashatsi wiga ku mihindagurikire
ya politiki mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari wiga ku mihinga bugirikire y'imibanire y'abantu mu karere n'umutekano. Ntabwo rero ari ibintu mu by'ukuri bya politiki gusa, nibyo bita géopolitique na sécurité internationale na défense. Ntabwo njye buze kugera kuri icyo kibazo ushaka kumperaho, ntabuze ku bya mbere kuko ntabwo byakumvikana, sinabona n'uko bisobanura. Nta kibazo rwose bihereho agenda itondeka akaba ariko mbivuga, kuko ndajya kubirangiza deja n'igisubizo mu by'ukuri cyumvikanye. Nta kibazo rwose bigenze gutyo. Icya mbere navugaga, navuga ku birebana n'amateka y'u Rwanda yiswe ku buryo butari bwo, kandi ndakeka nkana ku Banyarwanda no ku banyamahanga bayanditse ku buryo butari bwo kandi biba bigendereye. Bafashe amateka y'u Rwanda bayitiranya n'amateka y'ingoma y'Ingini, barekeraho birarangira. Mbese urugero ni nk'uko iyo twebwe twiga amateka mu mashuri kera, bavuga ngo tugiye kwiga amateka ya Afurika, noneho mwarimu yaza imbere akatubwira ngo mbo umuzungu wa mbere ngo yageze muri Afurika ngo mu kinyejana cya 14 na 5 ngo muri Golfe ngo yagineye, ubundi agakomerezaho, ubundi akaza kuvuga uko bagabagabanye Afurika, noneho bakagabagabanya uduce twose twa Afurika bagakoroniza, bakavuga ko ngo amateka arangiye y'Afurika. No mu Rwanda rero iyo ufashe amateka y'ihanga rigari ry'u Rwanda ukavuga ko ari amateka y'ingoma y'Inyiginya gusa, icyo kintu gituma haba ibibazo kandi bizakomeza gukurukana. Ihanga rigari ry'u Rwanda mu mateka ryabayeho, ikomeza kubaho n'igihe ingoma y'Inyiginya yari ihari, yaje gusenywa icyo kora n'abazungu igihe bacagamo Afurika ibice Berline mu 1885. Ariko kera ryari rihari. Ihanga rigari bivuga iki ry'u Rwanda? Bivuga abantu bari bafite ururimi rumwe bavuga rw'Ikinyarwanda cyangwa se izindi ndimi zigiye kwegerana, ku buryo abantu bari batuye muri iryo hanga 60% niyo yavugaga bumvikana. Abo bantu bari batuye ahantu hani hagari, kuva hariya kuri Rwicanzigere mu Bufumbira ukamanuka ukanyura za Bugoyi ukanyura za Ndorwa ukamanuka ukanyura mu mpugu zo mu Mayaga za Gitarama ukamanuka ukagera za Bungwe iriya mu majyepfo y'u Rwanda n'Uburundi buriya ngira ko ari Ikirundi n'Ikinyarwanda ni ururimi rumwe, bikamanuka bikarenga bikanyura mu misozi ya Murenge bikagera hafi ya Karere, ubundi bigaturuka za Karagwe ukanyura mu Gisaka Buganza Banacyambwe ukagera za Buhoma ukambuka ukagera za Musisi. Aho hose bavugaga ururimi rumwe, wenda ku buryo butandukanye kuko n'uburi Ikinyarwanda ntitukivuga kimwe, ariko abo bantu baravuganaga bakumvikana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri cyarangaga iryo hanga ni uko bari bafite ukuntu bemera ikintu gisumba byose Rurema, bakamwemera kimwe. Bamwe bamwitaga Imana, abandi bakamwita Ruhanga, abandi bakamwita Katonda ariko bavuga ikintu kimwe. Icya gatatu, iryo hanga rigari ryari rigizwe n'impugu nyinshi nk'izo nahoze ndondora: Ndorwa, Mubari, Buganza, Gisaka, Bufumbira, iriya Kinyaga, Bishaza n'ahandi hose ukamanuka ukagera mu za Mirenge. Abo bantu bose bari baragenderanaga bakahura, abami bategekaga izo mpugu bose bari baziranye kandi barafatanye. Mbese bari bakoze ikintu muri iki gihe twakwita confederation, nk'uko mu Busuwisi hano hari confederation y'amakanto 26. Ubwo rero iryo hanga rigari ry'u Rwanda ryari rigizwe n'izo mpugu zose, kandi buri gihugu cyabaga gifite umwami wagiyeho ku buryo mu by'ukuri bwa demokarasi. Ntabwo ufite igihe kihagije cyo kubivuga nonaha, ariko uko abami bajyagaho kera ntabwo bavuga ko bavukanye imbuto, ahubwo byaturukaga mu miryango bikazamuka bagenda bahura bakazinduka umwami nyuma mu gihugu hose, mu mpugu yose, kuko byari ngombwa ko abantu bose bamwumvikanaho.
Johanna Roger hari ko guhimirira kumvikana ho bose bazi imana imwe bafite imicinye bahujwe n'icyo bitariyanse gihango ituma abagize amakimbirane hagati yabo abandi bakabunga bagatabarana bituma abari bo mu yandi mahanga magari nabo nka Kongo n'ahandi bateraga igihugu kimwe baratabaraga uko kuntu rero niko kwari gufite akamaro kera hanyuma rero haza kwaduka ngira ngo bamwe babiyita mu kinyejana cya 14 cyangwa icya 12 biterwa n'abandika amateka haza kwaduka hariya muri Rwanda cyambwe hariya hafi y'i Gasabo abasindi agace k'abasindi bitwa abanyiginya batangira kumva ko bo bategeka ari uko bagabisha bakoresheje umuheto bakoresheje imbaraga batangira indi si ubundi buryo bwo kugira ngo bakore igihugu cyabo batangira Rwanda cyambwe n'abasindi bari aho bose ntabwo babikunze ariko bageze aho barabanisha bakoye igihugu cy'u Rwanda cyambwe barakigarurira hanyuma rero bashaka gutera ubuganza burabananira na Gisaka ariko barakomeza bafata iburiza bagerageza kwambuka na za Nyabarongo n'ahandi hari n'abandi bantu nabo mu karere k'ibiyaga bigari bari bashatse nabo gutegeka nkabo bari ababanyoro nabo bashaka kwigarurira za Buganza n'ahandi ariko kubera ko ihanga ry'u Rwanda ryinayo byashaka gutera za Mubari zikatera hariya na za Nkore baza gukozanyaho ariko none icyo gihe abanyoro baza gutsinda abanyiginya bafata ingoma yabo ngira ngo icyo gihe abanyiginya bahungiye mu Bunyabungo kuko naho bavuga Ikinyarwanda ari mu ihanga ry'u Rwanda ibyo bintu rero byagiye bibaho ubwo buryo bwo gutegeka gusa bwatumye habaho ingoma nyinshi nicyo gituma kubwira ko bwariho ariko ingoma nyinshi aho yari iri uko yagendaga ifata intugu cyangwa ikazibura abandi bazinesheje cyangwa rimwe na rimwe bakabanesha bakagenda burundu kuko byabayeho uriya makuru uriya munyamakuru w'umunyarwanda witwa Muvunanyambo wakugera ku zibihugu neza avuga amateka y'ingoma nyinshi yerekana ukuntu bagendaga rimwe na rimwe babatsinda we yabyitaga ngo abami abana b'abami basigaye ni bahungiye Bunyabungo baza kubagarura ubundi bahungiye za Karagwe ariko iyo sisitemu niyo nashaka kuvugaho kuko yari sisitemu yo gukoresha imbaraga yo gukoresha igitugu noneho abutsinze bakabingaruzwa muheto iyo sisitemu yaje kuza rero ibaho abanyarwanda bo mu zindi nkugu bakagenda bayirwanya noneho ariko irakomeza ibaho uretse inshuro ebyiri kugira ngo yaje guhagarara burundu bikamara nk'imyaka ngira ngo 30 bwa mbere ubundi n'indi 30 ariko ubundi yakomeje ibaho ariko yigarura impugu zitari nyinshi kuko ingoma y'abanyiginya ntabwo yigeze mu by'ukuri yigarura Gisaka ntiyigeze yigarura za Ndorwa nahe uretse igitero shuma bazaga bakora yo rimwe na rimwe ariko ntabwo bigeze bashobora gufata ihanga rigari ry'u Rwanda byose ngo byigarure ariko icyo ntikibujije ko iyo ayo mateka yadutse yo kwigarura igihugu ugategekesha abami igufu icyo cyabaye ikibazo cya mbere gikomeye mu mateka abigisha rero aho kugira ngo bavuge amateka basobanure uko abanyarwanda babahagaho mbere ko babagaho ku buryo bwa aliyanse ko babagaho ku buryo bwo kumvikana ntibabivuga kandi bifite akamaro ahubwo bagashyira imbere biriya bintu byo kugaruza umuheto gukoresha umuheto tegeka abandi ibyo rero mu mateka y'u Rwanda ndakeka ko bigomba kumvikana bakamenya ko ihanga rigari y'u Rwanda ntabwo cyari igihugu ntabwo ryari rigizwe no kugira ngo ukoreshe igitugu yari rigizwe no kumvikana abari impugu zirimo zikamenyana kandi bakamenya ko basangiye gupfa no gukira icyo cyari ikibazo cya mbere ku mateka iriya hanga iriya abanyiginya nari ingoma yabo nubwo yakoreshaga izo ngufu bwose ntabwo yigeze ivuga ngo barimbure abo abantu aho babasanze baragendaga bakica abami bakica n'abakomokaho rimwe na rimwe ariko abantu basangaga aho ntabwo babarimburaga irimbura bwoko ntawabeshyira ngo byari ku icyo gihe ntaryo bakoraga ahubwo barimburaga abategetsi nk'igihe umwami yigeze kurimbura Bakono
kubera ibibazo abagore abagabo kazi bakoze barimbura n'abacyaba rimwe na rimwe ariko nabwo bagera bakunda muri cumi. Ubwo rero umuco bazanye mubi ni uwo kutegekesha igitugu, ni uwo kuyoboza abandi umuheto, ariko nabo ntabwo bigeze bazana ibintu byo kuvuga ngo barimbure ubwoko runaka cyangwa barimbure abantu basanzeho. Noneho rero iyo ngoma y'inya mu mpera z'ikinyejana cya cumi n'icyenda yarigiye ndetse nabwo yari yahuye n'ibibazo bikomeye, yarigiye kuba nk'aho ivuyeho igihe cya rucunshu, ku buryo abantu impugu nyinshi zo mu majyaruguru zo mu majyepfo zari zitangiye kubahitireka da tugomba kwigenga tukongera tukabaho nk'uko impugu zabanaga mbere y'imihanga ryari ry'u Rwanda. Abanyiniya bagize Imana cyangwa se ariko nabyita Imana kuko ingoma yabo yari iri kuvaho burundu icyo gihe, haba biriya bintu bya Berlin. Noneho abazungu baje bamaze kugabagabana Afurika harimo n'akarere k'ihangane yari iry'u Rwanda, baravuga bati ntabwo twakwemera iriya confederation. Ibyo ariko ntibabyanze mu ihangane yari iry'u Rwanda gusa, no muri Congo barabyanze, no mu Uganda barabyanga, n'ahandi henshi kuko basanze abanyafurika icyo gihe batameze uko babakekaga. Basanze bazi kuyobora bafite ibihugu bifite amategeko bigenderaho, bifite indimi, ururimi bavuga, bifite umuco, bifite filozofi, ariko baravuga ati ibi bintu kugira ngo tuzabashyire hasi tubakomeye tubagire abacakara tugomba gukora ku buryo bivaho. Ibyo rero ntibabikoze mu ihanga rigari ry'u Rwanda gusa, babikoze n'ahandi. Nibwo rero baje barareba bati ubwo bariya banyinya bari baratangiye kugira kuriya, reka noneho tubegere bazadukorera akazi, ndetse tubabwire ko bajya kuba nk'abazungu, ko ntaho bahuriye na bariya bantu bandi badahuje ubwenge. Kandi nyamara mbere ntabwo ariko babitekerezaga, n'abanyinya baragendaga bakagerageza kubana n'izindi mpugu wenda bakazazifata, ariko babaga bazi ko abo bantu bafashe nabo ari abantu ko bahuje ururimi, kandi ko nabo ari abagabo, kandi ko ari abantu bafite ubwenge. Icyo kintu cyo kumva rero bafite ubwenge buruta abandi cyangwa ngo mu by'ukuri nabo bazungu, nibo baje baravuga bati yego turabareba tugasanga ntaho buhuriye n'abandi, katubaha ubutegetsi bwose. Nibwo babafashe gufata hariya bafatanyije n'abapadiri ba misiyoneri, baragenda bafata aho bari bagabanye hose hatari mu gihugu cy'abanyinya. Urabona nicyo gituma n'abamisiyoneri ba mbere babohereje isave, kuko hari hagiye kunamira ibwami, abandi babohereza izaza mu Gisaka, abandi babohereza ku Nyundo mu Bugoyi n'Ubushiru, abandi babohereza i Rwaza kugira ngo begere hariya kwa nzira ya Muramira mu Bugara. Aho hose rero kwari ukugira ngo babone uko bongere bamere nk'abahagarurira bahahabwa abanyiginya, ariko mu by'ukuri abazungu ntabwo baje abanyiginya bahakontorora. Noneho rero uzi ko habaye n'intambara zira za barukara n'abandungutse n'abaki babyanga, ariko bakoresha noneho imbunda barahafata. Ayo mateka rero yose ntabwo bazabayasobanura neza kugira ngo byumvikane, babigize nkana kuko amateka ya mbere yanditswe n'abapadiri bavasi n'abapadiri n'abandi bazungu nka bariya Vansina Jean n'abandi bandi kuko babishaka. Na Musenyeri nyakubahwa Musenyeri Kagame Alex agiye kwandika Inganji Karinga n'ibindi byose abyandika nawe mu by'ukuri akurikije umurongo wa bariya bazungu. Musenyeri Alex Kagame nigeze kujya kumureba i Butare mu mwaka w'igihumbi kimwe magana arindwi n'umunani, yari akiriho icyo gihe, mubaza ibyerekeye ingoma y'inyinya, ntikuba yanditse ingoma y'inyinya nirwo Rwanda koko, nta handi nta kuri bari kubyandika. Arambwira ati njye nanditse ibintu by'umweru, ariko nzi ko ingoma y'inyinya yari iriho ikikijwe n'andi mahanga n'izindi ntugu z'u Rwanda. Nuko yashubije ndamubaza ni se ikinyarwanda cyazanywe n'ingoma y'inyinya cyavuye Gasabo atereka da? Ati ikinyarwanda aho wagendaga hose cyari gihari, cyaravugwaga
munduga cyaravugwaga mu bushimu cyaravugwaga mu ati nicyo gituma hari n'amazina ya busasamana hari n'amazina ya byimana hari amazina ya w'imana ati ni ikinyarwanda icyo cyose ati rero nabwo ikinyarwanda cyaremwe n'ingoma ngi iki kikwereka ko ingoma ngi nubwo nayanditse nayanditse kuko nanjye ndi umwiru ariko siryo hanga ry'u Rwanda nawe yarabisobanuriye ambwira ko ndetse afite igihe malerezuma yaje kwitaba imana yavuga ko azongera akabyandika neza ahereye ku ngaji karinga agasobanura neza ibyerekeye ingoma nyiginya atabitandukanya n'amateka magari y'ihanga rigari ry'u Rwanda imana yamutwaye rero ibyo atarabikora ibyo bituma rero abandi bategetsi bagiyeho muri za repubulika bose ntibigeze bafata umwanya wo kugira ngo barebe icyo kibazo cy'amateka kandi gikomeye barekeye aho abantu bakunda kwiga biriya abo bita abana ngo nibo bagabo nibo bakuze nibo bakoze n'irimbura bwoko n'irimbura abantu ubwo rero iyo babisobanurirwa mbere wenda hari igihe bitari kuba gutyo icyo kibazo rero cy'ihanga rigari n'ingoma nyiginya kugitiranya ku bwende nk'uko nabivugaga naragisuzumye cyane n'abandi nagiye mbaza bose b'abanyamateka babwira yuko kwitiranya icyo kintu ibyo bintu uko ari bibiri nkana byateye ikibazo kandi abazungu babikoze ku bwende nabo ko nibo batangiye kwandika ubwa mbere kugira ngo bitazagaragara ko habayeho ibihugu bigari ihanga rigari ari iry'u Rwanda ari iry'abanyekongo ari iry'ahandi mu Uganda byerekana ko n'abirabura bari bazi gutegeka kandi ko babanaga neza ko bari bazi gukora leta ko bari bazi ufite organisation politiki ikomeye e filozofike General Emmanuel Habyarimana abantu baguteze amatwi nagukurikiye nanjye iyo ngingo utarayivaho ikibazo werekanye ni icyo kuvuga ko hari ikibazo kitoroshye kinabangamiye u Rwanda n'abanyarwanda cyo kutandika neza amateka uko yagenze watanze ingero z'ibintu byagendaga neza bitagaragajwe ngo abantu bakomeze babigire nk'umuco mwiza watuma bakomeza kubana neza hanyuma werekana n'iby'uko nyine hari ibinyoma byagiye bikorwa ahanini ubaye nk'uwerekana ko abazungu babigizemo uruhare ariko ngira ngo kenshi dukunze kumva abanyarwanda harimo abanyapolitiki bavuga ko bidakwiye ko ibibazo by'u Rwanda n'ukuntu amateka yanditswe bitakwegekwa gusa ku banyamahanga ko ahubwo n'abanyarwanda ubwabo babigezemo uruhare ngira ngo mu minsi ishize ntanze nk'urugero wabashije kumva ko hari impaka nyinshi zabaye ku bijyanye n'igihe jenoside yabaye mu Rwanda yaba yaratangiriye wumvise yuko hari abemezaga ko ngo yatangiye muri za 57 ubwo hashyirwagaho manifeste y'abahutu urwo rugero rwavuzwe runashimangirwa na Dr Jean Damascene Bizimana mu gihe abitwa ba Boniface Benzige bo bavugaga yuko yatangiye muri za 59 wumvise yuko nta nk'uwabaye minisitiri w'intebe Faustin Twagiramungu ibyo ngibyo yabyamaganiye kure we akabisobanura mu bundi buryo n'abandi bivuga ngo ntago abanyarwanda bumvikana ku mateka yabo dufashe nk'urwo rugero wowe hari ikintu waruvugaho ko muri iki gihe rufashe umwanya munini mu bibazo abanyarwanda bafitanye byo kutumvikana icyo kintu kijyanye no kumenya ngo nk'iyi jenoside yo tuyivuga kuri wowe hari ikintu wayivugaho kugira ngo abantu bazagire aho bahurira maze koko babe bakosora ibintu bitagenze neza babashe no kubana hari icyo wabivugaho urakoze Brenda habi ni nayo ngingo ya kabiri ubundi nayo ndaza kuvugaho kandi nkanayitindaho ariko ku byerekeranye na jenoside kuvuga ngo yatangiye mu 59 ngo yatangiye ibyari na ibyari ntabwo ikibazo nka kiriya kigomba gukemurwa n'amarangamutima hari ahantu nigeze kuvuga ko abazungu baza bamaze gukora biriya byo kugabagabana Afurika mu mwaka w'1885 Berlin bageze mu Rwanda mu by'ukuri nakubwiye yuko nubwo abami bafataga imisozi bagafata izindi ntugu bagafata ingoma yewe bakanica n'abami baho n'ibyegera byabo n'abantu benshi kuko bishe abantu benshi
bakanabashahura n'ibiki byose ariko ntabwo bigeze bagira igitekerezo cyo kurimbura abantu basanze aho bose iyo bicaga bicaga umuntu abantu nk'abakono bishwe kubera ko bavuga ko ngo abagabo kazi bahemukiye urwanda simbisubiramo uwashaka kubyumva neza yazumva uriya munyamakuru uburenyambakuru nera akunda kubisobanura neza ari i Kigali mu Rwanda ariko igitekerezo cyo kulegitima ko abantu batangana ni nabyo mu byo wese yavuze byose ni nacyo nemeranyijeho nawe icyo gihe kuvuga ko abantu batangana uko abazungu mu by'ukuri icyo nibo babirejitima babinegarije baraje bavuga ko abatutsi ngo bafite ubwenge buhanitse bagiye kuba nk'abazungu bavuga ko abandi basigaye babirabura ari nta bwenge bafite ko ari mu by'ukuri babise nk'inyamaswa ariko iyo abanyarwanda ubwabo batemera icyo kintu cyavuzwe n'abazungu ntabwo ikibazo nticyari gukomera kugeza aho n'uyu munsi kitarakemuka ikibazo ntabwo umuntu yakigereka ku banyazungu gusa bonyine icyo nkubwira ntabwo wakigereka ku bazungu gusa nta rubwo njyewe mfite nitazo yo kugira ngo kibe icy'abazungu ni ukugira ngo aha turavuga amateka y'uko ibintu ikintu cyavutse amateka rero atwereka ko icyo gihe umenye neza ko u Rwanda rwamaze muri sisitemu y'ubuhake nyirango kuva icyo gihe kugera y'ubukoroni kugeza mu n'ubuhake bivanze kugera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri icyo gihe cyose cyabaye igihe cy'uko abantu bamwe bumva bari hejuru y'abandi igihe bakoraga revolusiyo mirongo itanu n'icyenda kuko njye nemera ko yagombaga kubaho revolusiyo muri mirongo itanu n'icyenda yaravugaga ati abahutu bararyamiwe kandi bayibwiraga abazungu n'ubwami njyewe sinatinya kuvuga ko kuba baranayise n'iy'abahutu njyewe nta kibazo mbibona kuko bari bararyamiwe abahutu ahubwo ikibazo cyaje kuba ni uko aho kugira ngo basabe ko abahutu baryamiwe barenganurwa noneho abantu bakangana mu gihugu hajemo ibintu mu gifaransa bita animosite noneho bigatuma abatutsi bari ku butegetsi agace kamwe katabyakira neza ndavuga nk'abari abo muri runari bakomeye bakavuga bati twebwe twaremewe bagumana na bya bitekerezo bya kera twaremewe gutegeka abahutu kandi ngira ngo n'ibyo wanditse abagaragu b'umwami byarimo noneho n'abahutu nabo aho kugira ngo bavuge bati twe turashaka ko akarengane kavaho babona ibitero by'inyenzi bije n'ibiki aho kugira ngo bavuge bati abadutera ni abantu egisitiremisite baze kuva ku izima bagashaka kubyitirira abatutsi muri rusange kandi abatekaga ni abanyiginya na biriya kagame yirwa avuga ngo yari umwe mu wari mu ngo ni uw'ibwami arabeshya kagame ntiyigeze aba umuhigi kureka niba avuga ahantu habega bagize ingoma y'abami akaba ariyo avuga ariko y'abanyiginya ntiyari kuba n'umwami gitu ko ntahuriye nabyo ibyo navuga ni ukuvuga ko icyo kintu amateka yo ntabwo wanyura ku ruhande icyo kintu nuko cyabaye ariko gitsindagirwa n'abazungu ariko navuze kare ko za repubulika zabayeho zagombaga gufata umwanya zikiga kiriya kibazo bagatanga amateka aturutse nk'uko nabivugaga kuri kuriya hanga rigari ry'u Rwanda bakerekana ukuntu abanyarwanda bagize iryo hanga mu by'ukuri nta kindi kintu bapfa ko bose bakomeje kubana muri za aliyanse yego bagakuzajyaho rimwe na rimwe ariko nta kibazo bari bafite abazungu baje nabwo nyuma yaho bariya bize ntibari kwemera ko bakomeza gutwarwa n'amarangamutima y'ibyo bintu iryo ni ikosa ari bariya barunari bagize bakagenda hanze bavuga ngo bazagaruka ku ruhembe rw'umuheto nk'uko bari barabitangiye i Gasabo ubundi n'abandi bafashe ubutegetsi nabo ni ikosa bakoze ko ntibigeze biga icyo kibazo ngo bagisobanure neza no mu mashuri nayo hose kirangiye niyo tumenyeye mbona ko ari ikibazo cy'amateka yiswe nabi kandi na n'ubu na Kagame ubwo uri ku butegetsi ubu ntabwo yageze gusobanura icyo kibazo neza na Muvunanyambo uvuga amateka wumva bamubaza w'abanyamakuru kandi arayazi kandi arabizi ko arahagera akavuga ati ibi ni ibintu byageze gutya ndetse n'u Rwanda kubera ibintu by'igitugu rwaratewe inshuro ebyiri gusa nk'uruzimye ariko nanone akaza kugira ako kantu niba ari umwenda yumva arimo akongera akagaruka ni nka bya bindi bya Kagame nakubwiye birashaka ko rero abantu bavuga amateka uko yabaye bakayasobanura
hakunyura ku ruhande bakerekana ko u Rwanda ihangayikaga n'abanyarwanda none no Rwanda uko rwasigaye kuva kuri Berlin mu 1885 ko abarurimo mu by'ukuri bara abanyarwanda bavuga ururimi rumwe bafite umucumwe nubwo ibintu byabayeho by'abanyiginya ariko habayeho izindi ngoma z'abahutu sinumva niba kagamba avuga ko ari akomoka ibwami hari n'abandi bamaze bavuga ko bagomoka ibwami kwa Nzira ya Muramira kwa Mashira kwa Deose abami bari benshi ntabwo icyo ari ikibazo cyo kuba barata cyangwa ngo ubyenguruta abandi kuko abami bari benshi hari n'abari bari ubwaza w'abashambo w'abatutsi yewe naho ngaho byatangiriye Rwandashyambwe abasindi basigaye nabo bari abatutsi bageze aho batsinda abanyiginya barahabirukanye tubwo ibi byose bigomba gusobanurwa ko mu by'ukuri ni amateka ni uko yabaye atuma tudakomeza aliyanse zacu neza abazungu barabikaza ariko ubundi abanyarwanda kuri bo ubwabo ntacyo bapfaga babanaga batyo nk'abanyarwanda kandi bafite aliyanse ibahuza nicyo gituma rero ngiye kuvuga ngo jenoside nibyo nakubwiraga njye jenoside mvuze ko aho yatangiriye njye nakwita navuga muri kiriya gihe abazungu babwiraga abantu ko baruta abandi jenoside se ni iki jenoside ni ukureba undi muntu ukumva umwatsi w'umuntu ukavuga uti uriya ntabwo mukingana wowe uri hejuru undi nta gaciro afite kugira ngo aho ngaho niho byatangiriye kugira ngo bikomeze bamwe bumve bahatse abandi baruta abandi n'abazungu babigiramo uruhare kubera ko bari bafite n'inyungu bariya bategekaga uretse wenda Musinga waje kuvuga ati iby'imana nibura kabe muturekere imana y'u Rwanda icyo yaragikoze ariko abandi ntabwo bigeze bagira icyo gitekerezo inyuma bize n'abize na Kagame nakubwiye ko namubajije arambwira ati ngenda byanditse ndi finance par abapadiri bariya ba misiyoneri kandi uzi ko ari bo bazanye n'icyo gitekerezo ubwa mbere cyo kuvuga ko abatutsi ngo bari hejuru uretse ko namubajije abatutsi byatangiriye arambwira ko agiye gukora ubushakashatsi atazi n'igihe ibyo abatutsi byatangiriye n'abahutu n'abatutsi bo ariko icyo si cyo cyanzinduye ariko igitekerezo cyo gutsemba abantu bagatsembana ni icyo gihe cyagiriye mu bantu niba bashaka kureba igihe jenoside yatangiriye ingengabitekerezo yayo naho ngaho bagomba kuyireba niba babishaka uretse ko nta n'icyo byagumara bikabije atari ukumenya amateka kugira ngo umuntu amenye ko ntawe yigeze aruta undi ntawe urusha undi niba ubwenge ntawe urusha undi gutekereza abantu bose baratekereza ari abahutu baratekereza ari abatwa baratekereza ari abahutu baratekereza hari aho ujya guhuriza n'abajya mu myaka irenga 50 ko ibyo bintu bya jenoside ariho byaba byaratangiriye nawe urumva yuko ariho uganisha ariho ujya gushakishiriza none iyo muri za 94 u Rwanda n'abanyarwanda bagira amahirwe arya amasezerano ya Arusha akajya mu bikorwa abantu bakabana neza ntihagire ibindi bintu by'imidugararo n'ubwicanyi bibaho uyu munsi abantu bakaba bari babanye neza mu gihugu cyabo ubwo se n'uyu munsi wari kuvuga yuko ibyo bikorwa wita ko ari ibya jenoside byatangiye muri iyo myaka irenga 50 n'ubu wari kuba ubivuga yuko ibyo bintu byabayeho ntabwo ngiye kuvuga ko irenga 50 irenga 100 n'ubu wari kuba ubyemeza rero iyo tuza kuba twagize amahirwe amasezerano ya Arusha akubahirizwa abantu bakabana neza arega iyo amateka asobanurwa neza wenda ntibyari kugera n'icyo gihe cy'amasezerano ya Arusha nibuze kubigarukaho mvuga jenoside nyayo itsemba abantu ku buryo bugaragara igihe yatangiriye urumva jenoside mu bitekerezo muri concept yatangiye icyo gihe itangizwa n'abo bantu bashatse kuvuga ko abantu bamwe baruta abandi ko bari hejuru y'abandi kandi bishyirwa mu bikorwa biragaragara abantu bamwe babo bacakara abandi bumva ko bari hejuru yabo kandi nyamara kera ari igihe cy'ubwami Margaretu byo ndangiye ndabyemera nubwo basaga bakica bakagira gute ariko bicaga abantu bagira icyo bapfa muri politiki ntabwo bavuga ngo batsembe abantu batsembane hagati yabo umwe yita undi inzoka undi cyangwa yita undi nk'uko bigeze ubu ngo ni nk'igiterahamwe ngo kigomba gupfa ngo nta kibazo kirimo ngo ibyo ngibyo rero njye ndakeka ko iyo babyumva na kare ntibyari kugera n'igihe cy'amasezerano ya Arusha ariko noneho amasezerano ya Arusha yari yubakiye ku bintu ni nko kubaka etaje kuri sabwe yubatswe abantu bamwe bazi ko bagomba kuzaza bagafata ubutegetsi bwose
abandi nabo bafite ubwoba ko bagiye kubutakaza kandi ko batagomba gusubira mu byo bahozemo. Ibyo rero ni byatumye ziriya nkuru ziba zose kugeza ubu n'itsemba irimbura abanyarwanda ariko ibibaho ku buryo noneho budasubirwaho. Ariko akagere kuri icyo kibazo cya kabiri kugira ngo nkivuge neza. Tumaze kubona ko iyo concept yatangiye mu mpera y'ikinyejana cya 19 yakomeje igakurura, ituma abantu bamwe bagenda koko bumva ko hari baba baruta abandi, ndetse bigeze mu bibajamo kugeza n'igihe wabonye ukuntu bateranaga amagambo babo bandika muri fesi y'abahutu babagiye abandi bandika bavuga bati ntaho duhuriye n'ibiki. Ababikoraga rero urabona ko umuhutu we yaravuga ati tugomba kugira uburenganzira natwe tukaba abantu, abandi bati nta burenganzira bugomba kubona kuko ntabwo muri mu by'ukuri ntimuri abantu ntimuri abene igihugu cyaha ngaha. Ndetse ibyo byarabaye ariko nge kuri nge mbona ko abantu bagiye bapfa icyo gihe koko nabyo birababaje, nabyo ni ukwica abanyarwanda barishwe. Hari interahamwe z'umwami Kigeli zarishe bifite na dosiye iriya kuko ngira ngo twagira mungu yabisobanuye, bafite na dosiye hariya muri nasiyonzi uretse ko bayisinzitse nabo barwaniraga abahutu nabo bishe abandi baranabatwikira kugeza n'igihe bahungiye. Ibyo ngibyo ni amateka ntabwo ushobora kunyura ku ruhande, na nyuma yaho byagiye biko. Ariko itsemba gutsemba neza ukageza ku karenzi ibihumbi ijana ukagera ku 250,000 niba ubwa mbere abantu benshi ntibanabizi uretse ko nigeze kumva hari abantu babikomezaho ubushize. Itsemba abanyarwanda irimbura abanyarwanda byatangiriye mu by'ukuri mu Buganda. Utese gute mu Buganda buriya hariyo abanyarwanda benshi n'abarundi birumvikana bagiye bahungirayo nabyita guhunga, ariko bagiye bajeho bagiye gupagasa no gushaka imisoro no gushaka aho bahinga kuko mu Rwanda imbere iriya sisitemu yari yagihakina gikolonize byatumaga abantu bagira amasambu bahingamo nyayo kuko hamwe harayiz'inka bakabamurihaga n'abahafite naho bafite ntibabona igihe cyo kuhakora kubera ko bajyaga gufata igihe n'ufite inka bakayimunyaga kandi bakamubaza n'umusoro amwe muto. Ibyo ariko byabaga ku bahutu iri iwacu nzi ko hari n'abatutsi bari bahari nabo bagiye mu Buganda bajya gupagasa ngo babone umusoro babone uko umwenda wo kwambara babone isuka uko bagura isuka yo kujya gukorera nabyo shefu bo bagiye benshi bamwe bagumayo rero kuva mu ntangiriro y'ikinyejana cya 20 bagiye ari benshi bamwe bagumayo mu Buganda. Kongeraho n'abaje guhungirayo n'abaje guhungirayo nyine bahunga ko hari habaye impinduramatwara. Rero ibi byanditswe n'abantu benshi abenshi bo mu Buganda, yewe hari n'abandi bantu bo muri FPR bayo abafuma n'abandi benshi babikozeho inyandiko dufite n'ubu berekana yuko hariya mu Buganda hashobora kuba baraguye abantu bagera kuri miliyoni bicwa b'abanyarwanda. Bicwa nande? Bicwa ngo uwo bavuga cyane bashyira mu ntuza mu majwi ni Kagame nabo bakoranaga kuko nibo bari bashinzwe iperereza kandi bafite n'abakada ba NRM ntuza National Resistance Movement na NRA National Resistance Army nibo babiciye Bugande hose hariya za muri triangle za Ruweru hariya kuko niho bakundaga kujya gukora kera bakanahatura abaganda abajyaga mu Buganda bamwe bagendaga bagiye gukora mu byayi nka za toro Kijura, abandi bakajya gukora muri za mine za Kirembe mine, abandi bakajya gukora imisiri mu bice mu mugu zose za Basaka za Mbarara za he hose aho hose baragiye abatuye bose bitwa umunyarwanda barabishe baroma. Babicaga bashingiye kuki bahereye kuki hazagamo ibyo bintu by'amoko cyangwa hari ibindi baheragaho? Ndakeka ko babicaga amoko yarimo birumvikana kuko abenshi bapfuye ni abahutu ariko n'abatutsi kubera ko bavuga bati aba ngaba ntabwo bari muri gurupe yacu y'abakomoka kuri ngo bari abatutsi ba kera bakomeye ba runari
batubura nka gutekereza bimwe nabo waje bahunga nibi nabo warapfuye uretse ko na nyuma yaho hari n'abana bagiye baturuka mu Burundi bagiye gufasha na FPR nabo bapfuye bakishwa kandi barabatutsi ariko ubushakashatsi ni benshi ubu sinabarondura muri aka kanya kuko bikiri n'ibintu bimeze confidentiel ariko rero tuzabivuga tuzabishyira ahagaragara mu minsi iri imbere urateganya kubishyira ahagaragara ryari mu minsi itarambiranye wa mugabo w'abajya Kigali ikomereze ngo noneho rero ibyo abo bantu barapfuye benshi kandi ngira ngo ntibuze gukurikira abantu babona aho hari abatangiye kuzaba bivuga umutyo nuko uko babivuga nyewe si byo nemera ndifata mu rwego rwa geopolitique geopolitique ababikoze niba hari abantu bagize abakada bakabikora niba hari abantu bari muremera bakabikora ariko babikoraga muri base concept aussi par abantu bandi bashakaga kugira ngo babone ukuntu barimbura abantu muri Afurika mu karere no mu Rwanda ariko ubwicanyi n'umusohora inyandiko zanyu muzamubwita ko ari bwicanyi buhe ni genocide wakunze no kuvuga irimbura abanyarwanda irimbura abanyarwanda ni mu kinyarwanda ariko muri mu gifaransa twabyita genocide ndako ni genocide mu gifaransa irimbura abanyarwanda ni genocide niko mbyita mu kinyarwanda kuko nashaka kuvuga genocide kandi ikinyarwanda gihari ariko irimbura abanyarwanda ni genocide kurimbura se uri gukora iki hari inyito abantu bakwiye nazo kuzumvikanaho ndavuga abanyarwanda bakwiye kuzashyira mu kuri bakabyumvikanaho muri iki gihe nyine hari abavuga bati habaye genocide yakorewe abatutsi ibyo ngibyo bakanabishingira ko hari urwego rubufitiye ubushobozi n'ububasha rwo mu rwego rwa Loni urwo rwego rw'urukiko rwabyemeje rutyo ariko ibyo ngibyo nta abantu dushyira mu kuri ntabwo tubihakana ni ibintu byabayeho ku manywa y'ihangu hanyuma hari n'abandi barenga aho ngaho bakavuga bati hanabayeho genocide yakorewe abahutu ibyo ngibyo nubwo nta rukiko rurabyemeza bakavuga bati urwo rukiko ntiruzabyemeza niba n'abantu babyemera batyo batabitangiye ibimenyetso ibi ngibi bivugwa n'amoko yose hari aho usanga mu bahutu babivuga gutyo hari aho usanga mu batutsi babyemera gutyo muzi ko nk'aba Dr Théogène Rudasingwa bari mu bantu bemeza ibyo bintu nubwo ari mu bwoko bw'abatutsi hari n'abandi bavuga bati reka habaye genocide y'abanyarwanda bakabivuga gutyo nabo ugenda ubumva mwebwe muri CNR intwari ishyaka uyoboye ni iyihe nyito mwumva mwemera mukoresha mutangira ibimenyetso ngewe ndakubwira inyito yanjye bwite nk'umushakashatsi no cyokora kuko no muri CNR intwari nayo bayemera n'abandi dukorana muri hariya mu by'amashaka ya CNCD njyewe nsanga ibyabaye mu Rwanda ibyo noneho mbivuze ku giti cyanjye kandi na CNR intwari ntikubyemera ibyabaye mu Rwanda ni genocide rwandi n'irimbura abanyarwanda nk'uko ndi kubigusobanurira kubwira ko ryatangiriye mu Buganda kandi ryarateguwe kandi abariteguye barahari bariza ntabwo rero ari ikibazo cyo guca ku ruhande kuvuga rero ngo habaye genocide ngo y'abahutu ngo y'abatutsi ngo yemejwe ngo na genocide y'abahutu ngo iramutse itemejwe ibintu nk'ibyo by'imikino imeze icyo byita imikino ni ibintu byo gutanya abanyarwanda ariko niba uvuga ko ari genocide y'abatutsi ugomba kwerekana abayikoze abo ari bo nabuze nkubwira igihe byahereye concept ibaho mu kanya ningeraho ndakubwira n'abayikoze abo ari bo kandi n'ubu wenda bakiyikomeze genocide rero ibyabaye mu Rwanda n'irimbura abanyarwanda kandi byabaye bigenderewe ababikoze barahari kandi n'ubu ndetse ahari baracyabikora kandi mu minsi iri imbere abantu bose bazagera aho ngo batinyuke banabivuge kuko bagora avuga ngo ahubwo ibyabaye ngo habayeho genocide ngo y'abatutsi si abatutsi ni abakisa abanyarwanda nibyo nakubwiraga kuvuga ibintu nabi bigomba guteranya abanyarwanda bikazatuma barinda bapfa batagereye igihe bumva ko hari ikintu cyaje kigatuma barimbuka kandi kibagendereye bose abanyarwanda bishwe mu nzira imwe kandi iyo nzira ni inzira y'amateka udashobora kunyura ku ruhande nyine hari ikintu gikomeye ukiri muri iriya guverinoma y'ubu butegetsi buriho muri iki gihe by'umwihariko ku bw'aba
Perezida Pasiteri Bizimungu mwagiye mukora ibiganiro byinshi hariya mu rugwiro mutekereza ku kurejo hazaza h'u Rwanda izo nyito n'ibyabaye n'amateka y'u Rwanda mwagiye mubiganiraho nabyo iby'inyito icyo gihe urabyibuka mwabivuganaga mute hagati yanyu mbere yo kubitangariza abanyarwanda ni ikibazo cyiza cyane ngenda kubwira ko mbere yo kuba nakoraga muri ministeri ndina depite uhagarariye APR baravuze bati hari abadepite batandatu ngira ngo bavaga muri arume bakajya mu ntuze n'isisitemu ya FPR noneho hariho batanu bava kuri APR ntange wari uvuye hanze wo muri safari washyiramo muri 1994 niho twatangiraga akazi ngira ngo ku itariki nibaduka neza niyo 18 sibibuka neza 19 z'ukwa karindwi nibwo guverinoma yagiye ayo ni guverinoma ndavuga assembly assembly twarahiye mbere ni mu kwa 12 ngira ngo akazi twa itariki sinibuka neza ariko ni mu mpera y'umwaka ikibazo cya mbere twakubitanye nacyo ni icyo cyo kwiga ari amarorerwa yari yarimbura abanyarwanda mu nteko twarabyize turangiza twemeza ko ibyabaye ari jenoside y'urwanda niko bya nicyo cyemezo twafashe habaye impaka zikomeye tukavuga tuti niba abantu b'abatutsi benshi hari n'abagiye babizira nka burakari nka depite burakari wa hariya rutari byiza wabivugaga ati njyewe niboneye ukuntu abantu barimbuwe hari iwacu za giti za rutare ati bari ngo ari abahutu niboneye ukuntu abantu bapfuye mu mastade y'ibyumba bari ngo ari abahutu ati furuma akatubwira ati njyewe kuva twatangira intambara bicaga abantu babarimbura bose sisitematikomo yandikiye na nasiyonzi ibyo bintu turabivuga none turavuga tuti noneho ubwo abantu bagiye bapfa gutyo kandi bagapfa bishwe n'abandi banyarwanda bakarimburwa kuva icyo gihe cyose ni naho bari batangiye kuvugana biriya byo mu Buganda dukurikiranye uko bagiye barimbuka dusanga ari jenoside rwanda twabikoze ku mpamvu ebyiri impamvu ya mbere ni uko ariko byagenze barimbuwe n'abandi banyarwanda kandi amoko yose sans distinction icya kabiri twaravuga tuti uko byagenze aba ariko tubyandika kubera ko bizatuma abanyarwanda bashobora kongera kubana bakumvikana iyo ari impamvu ya kabiri twabidisikize wongera nk'amezi atatu ane biza kwemezwa gutyo ndetse no muri nasiyonzi ni abari uko babyemeza bashyiraho urukiko rwa Arusha twari tuzi ko narwo ruzabyiga muri iyo sanse njyewe mva mu Rwanda muri 2003 ni uko byitwaga cyokora nyuma naje kumva avuga ngo habayeho ngo barabihinduye muri 2006 hari cyangwa iki wabyita jenoside ubwo yakorewe abatutsi impamvu nayo ubwo wenda mu gice gikurikiraho nza kubivuga ariko twabivuzeho abatutsi burakari warabwishe hari n'abandi benshi bagiye babizira n'abahutu n'abatutsi abantu bakurikiye neza bari bakibyibuka yuko rwose ni ibintu mwagiyeho impaka impamvu izo nyito zahindaguritse kugeza uyu munsi impamvu izo nyito zahindaguritse ni impamvu za politiki ya Kagame n'abo bafatanyije muri FPR kuko sinzi ko ari abo FPR bose kuko icyo gihe ndakubwira ko ari abo muri FPR bavugaga nk'uko tubivuga bakunda kuvuga bakunda kuvuga ngo n'agatsiko ke ariko ni perezida n'agatsiko n'abo bafatanyije impamvu za politiki n'ababafasha ku mahanga babashyigikiye batumye no muri Loni bihinduka impamvu nyamukuru ni uko kwitwa kuriya byitwaga byatumaga hagomba gushaka ababigizemo uruhare bose bamwe barabashatse ariko duhereye no kuri byo kurasiriya ndege ya perezida Habyarimana na n'iya bagunganya nuko barajyamira wo mu Burundi ibyo byose bakavuga bati bizakurikiranwa noneho icyo ni icya mbere cya politiki natwe bitugereho za manda zitangiye no kuba lance ari mu Bufaransa ari muri za Espagne n'ahandi hose icyo kibazo impamvu ya mbere ni iyo ni uko abafite ubutegetsi batsinze intambara badashaka kugira ngo nabo bazabazwe uruhare bagize mu irimbura abanyarwanda abatsinze intambara rero ni Kagame nabo bafatanyije uretse ko abandi bagiye babyanga nabo bageze aho bamwe barapfa abandi barahuye icyo ni impamvu ya mbere
ni mavi ikomeye uribuka yuko nari kuza kubivugaho indege ya kindi ya Habyarimana imaje kuraswa ku itariki ya gatandatu ibitero bya FPR byahise byaratangiye na birakomeza ariko n'akantu gatushaka gusobanura icyo ndakigarukaho mu mwanya ku buryo bwumvikana uziko ingabo za Loni bageze aho barazibwira ngo zive mu Rwanda kandi nyamara niho bari kurimbura abantu bikomeye abo rero bo muri Loni nabo ntabwo babashaka ryo bituma bakomeza kwemera ibyo Kagame avuze n'abamufasha bakeya babihishe kugira ngo icyo kintu cya Nations Unies nayo itazabibazwa bakavuga ko ari intera hamwe zihisha abantu abatutsi noneho bakarekeraho iyo ni impamvu ya kabiri indi mpamvu ngira ngo ya gatatu Kagame akoresha ni ya politiki nayo ni ukugira ngo azahora avuga ko yahagaritse jenoside yagomba kurimbura abatutsi ko kandi abatutsi ari we adahari bashira ko kandi iyo ntwara akayikoresha no kubahutu ati mwe muri abajenosideri ntacyo mugomba kuvuga nta burenganzira bundi mufite izo mpamvu ukoresha tugiye numva arizo zituma Kagame ashyiraho ingufu zihagije n'abamufasha kugira ngo bahindagure amazina igituma rero abanyapolitiki bombi batinya kubivuga bakavuga ngo biramutse ngo byemejwe n'urukiko ngo byaba jenoside ibyo ngiye mbona ntabwo umuntu avuga ibyo yabonye yemera yakoreye analyse ibyo nakoreye analyse njyewe byita uko nabikoreye analyse ntabwo ari Loni Rurindayizi ukora ndakuza n'agaciro ka Rurindakazi ntabwo nzafata inyito y'ikintu mbona nakoreye ubushakashatsi ngo ntacyita ko kubera ko Loni ikoreshwa na Clinton n'abandi ngita byemeza ibyo nabyo sinzi niba harimo ubutwari bwo kugira ngo umuntu yemeze ibintu uko bigomba kuba rero njyewe ndabona impamvu zose zimwe bamwe banyapolitiki twese dukorana bamwe ndakeka ko ari ugutinya bakavuga bati nimvuga ko bitari jenoside yakorewe abatutsi wenda barankurikirana bakwiye ko ngo ndi gufobya jenoside njyewe nkavuga nti ufobya jenoside ni Kagame utemera ko ari jenoside wandi kandi abizi neza ko yishe abanyarwanda yabarimbuye niwe wa mbere bagomba gufata bagafunga aho kugira ngo bikoreje intwaro ni uwa mbere ugomba gufungwa kuko jenoside ifitemo uruhare rwose kuva mu Buganda kugera mu Rwanda kugera muri Congo aho yakurikiranye abantu akabarimbuye no mu Burundi ndetse n'ahandi ni uwa kibica hanze niwe wa mbere ugomba gufata ntabwo rero ari njye bazafata Habyarimana kuko ndi kuvuga ibintu by'ukuri nyabyo kandi si njye wabikoze byarabaye ababikoze barahari bagomba kubibazwa icyo rero ntabwo ugomba gutinya kubivuga cyangwa ngo bibe igikangisho ariko we yabigize igikanisho cyo yahahamura abantu umuhutu ugize ngo aravuga ati habaye jenoside yakorewe abanyarwanda ntabwo ugomba kwigabanyamo ibice kuko ni nimwe iki kibazo kuba tugitinzeho ntabwo ari iby'ubusa kuko umuntu yavuga yuko ari ipfundo umunsi ryaboneye umuti umunsi ryapfundo abantu bakavuga ibintu uko biri bakumvikana ku mateka yabo ngira ngo byinshi bizakemuka ndetse abantu babane neza ariko kubera ko nanone ikiganiro cyacu tutari buvuge ku bintu byose uko byakabaye wenda bimwe twazabishakira ikindi gihe ndagira ngo noneho turebe ikintu abantu baba bategereje mu kiganiro nk'iki ni ukumva uko nkamwe ikintu gishya mwumva cyakorwa kandi ku buryo bwihuse kuko natangiye mvuga ntihashize igihe kinini hashize imyaka irenga 25 abantu abanyarwanda amaso yaraheze mu kirere aho bifuza ko ibibazo byabonerwa umuti abanyapolitike kuko bakabikemura bafatanyije n'abo banyarwanda none mwebwe ubu ku munsi wa none hejuru y'ibimaze igihe bivugwa n'abanyapolitike mwebwe murumva koko inzira ikwiye ari iyihe nibyo kuko ibyerekeranye n'amateka y'u Rwanda uko nyayo nk'uko urabivuze ibyerekeranye na n'imivugire ya jenoside irimbura abanyarwanda yagomba igihe kirekire kugira ngo abantu babiganireho ariko ikiri cyo ni uko bigaragara ko mu gihe abantu batemera ngo bemere ukuri kw'ibyabaye kandi refe zihari refe sinzi uko nabuze mu kinyarwanda uko bita refe rero ni ibintu byakozwe ni ibikorwa byaba byiza byaba bibi byabayeho mu byemere uko byabaye uko biri
ikintu cyo cyambere gikomeye nyenasanze tugomba guharanira nk'abanyapolitiki. Abantu bakavuga bati twemeye ko ibintu byagenze gutya, dore niko byabaye koko nta kundi. Niba ari n'ibintu bibi nitwe byabaye n'abanyarwanda babikora nta kundi. None dukora iki kugira ngo ibyo bibi bitabaho? Ubwo rero ndajya ku kibazo warumbaje cyane, nacyo nanateganya cyane. Leta baravuga ati ntikora ibi n'ibi, ntigira gutyo, none ifoko bayivanaho. Kwivanaho ifoko leta ivaho, ariko abantu bazi uruhare rwayo mu byabaye, icyo ni icya mbere. Noneho bazi n'uko ikora kugira ngo abantu badakemura ibibazo. Leta y'u Rwanda nak'u Rwanda ubu ngubu sinzi ni uko nabyita, buriya hari ahantu nasomye univers de yanoza y'umugabo witwa Tolkien muri Terre du Milieu. Ni ibintu fictive ariko byanditse, narabisomesanga n'u Rwanda neza neza ndi gusoma. Ntuza le seigneur de la des années. Leta y'u Rwanda rero uko Kagame yayubatse ubu n'abamufasha, ibyo ngiye kubivuga kugira ngo abantu bashake ukuntu iyo leta izavaho, kuko ntabwo byoroshye. Rero bapfa ko abantu bihazayirizwa uko yayubatse, yashyizemo ibipande kugira ngo bitatu. Igipande kimwe kiri kuzimu, ikuzimu yahacukuye, yahakoze inyenga y'umuriro bajugunyemo abantu. Ejo bundi yaravuga ngo ngo namuhereje kota umuriro, ariko uriya ni ukuzima mfite. N'imibiri y'abantu barayitwika n'ibiti byose igahirimo, hari n'igihe baruhamo bazima mu kuzimu k'umuriro inyenga. Ikindi gice kirimo ubuvumo bukomeye burimo ibisimba, n'uyu munsi nigisha havuga ngo muzi intare niyo nyuguza utundi dusimba. Turimo intare afame muri uko kuzimu mu buvumo. Ikindi gice kirimo amazi menshi n'ingona n'ibiki byose. Noneho hejuru y'ibyo bintu hakozwe imihanda myiza, hubakwa na za Kigali Convention Center, hubakwa n'ibindi bintu birimo amatara, ariko amatara mu by'ukuri amurikirwa n'ibishashi bivuye muri izo nyenga zo hasi. Hanyuma amaze kubaka ibyo ku mpinga y'umusozi hejuru, ahashyira icyo bita biriya by'abapolisi n'abasirikare, za voturu zirinda ziterwa abanyarwanda, ziba zifite ku mababa za grenade n'ibibunda zigenda zinyangiza aho zibonye kugira ngo abantu batapfa. Mu by'ukuri mu gishushanyo niko u Rwanda rumeze ubu ngubu. Akaba afite umuringa ukomeye bacuriye mu nyenga aho ngaho, wanditseho ngo genocide, wanditseho ngo gusebya leta, wanditseho ngo kwiba amafaranga ya leta n'ibindi nk'ibyo. Ariwo muringa w'ububasha afite wacuriwe muri iyo nyenga. Noneho hari abaturage akabagabanyamo ibice, we ni ikimana kiri hejuru cyambaye uwo muringa, akikijwe n'abantu n'ibikomangoma nabyo bifite utundi turinganire two ariko dutoye dukontororwa n'uwo hejuru, nk'uko muri universe ya Turikiya ibivuga. Hanyuma hasi hepfo hakaba Lemel Hobi n'abandi bo, ibyo bihinda ugenda bigende bigwaho, bikabambura imirima, bikabambura amasambu, bikabica, bikakora byoro uko bishatse. Niko u Rwanda rwubatse ubu, niko rwubatse. Rero icyo abantu bagomba gukora cya mbere ni nk'uko umwondoro iriya misozi yarimo witwa Soro, bagiye bakagenda umuringa bakagenda bakawujugunya mu nyenga wanditseho ibyo byose. Noneho ibindi bikarindimuka, niko bigomba kugenda. Icyo rero kubwira ni uko abo bantu bo muri Terre du Milieu barumvikanye bafite resage n'abamagisitien ba Kandafu, noneho baravuga bati tugiye kurimbuka, niba tutagiye gufata uriya muringa ngo tuwusubize mu nyenga wacyo aho waturuka. Ibyo ariko ni ibishushanyo ndi gukoresha ariko byumvikane. Wambwira guti hari abantu bababaye bategereje ko amashyaka akora ibi n'ibi n'ibi n'ibi, nibyo abantu barababaye.
Kagame ntabatahemukiye abakuru abato abakecuru abahutu abatwa abatutsi bose ari kumarira ku icumu abambura amasambu yabo abambura ibyo bakoreye abambura abanyeshuri bavuye ku ishuri batagira akazi kandi nyamara katari kubura ibintu byinshi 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 ubu rero hariho abashobora kuza bahura n'imodoka yaka bakayitera amabuye abandi bagakora amatopito bakarasa imodoka yetere ibyo byose biriho ariko ikiri cyo ni uko igihe mbona uko ngiye mbona ibibazo wambaza ngo byakivuga gute ni uko ndabona ba bantu bamaze kumva biriya bibazo navugaga bakumva ko ibyo ari byose responsabiliti ya Kagame ntabwo ari ibyo ari gukora ubu gusa ibyo yakoze kuva akiri mu Buganda amara abantu arimbura abanyarwanda ni ibyo yakoze agambanira abanyarwanda na bariya abazungu dore ko u Rwanda rwari rugurishije rwarangiye ni ibyo akora ubu afunga abantu bashaka gutanga ibitekerezo bya politiki nka bariya badamu bose kwa Ingabire Victoire bajyanye na nyina na bariya ba Mushayidi n'abandi bose na bariya bantu bo mu itangazamakuru benshi na bariya bahanga nka ba Dr. Busakure Gasakure ngira ngo n'abandi babaroya bose aramaraho arahera ku mitwe y'agahe kageza hasi yari porogaramu ejo bundi nahoze ndi kubona manifeste ya imperialisme niyo ashyira mu bikorwa ubwo turi ku mpera z'ikiganiro twumve neza mwebwe uko mwumva niba mubona ko ubutegetsi bukwiye guhinduka murabona bwahinduka bute bwasimburwa bute ariko cyane cyane natubwira uko inzira byanyuramo kuko akenshi abantu bakunze no kugira impungenge niba byabaho ku buryo budahitanya abantu kuko abantu bifuza ko byakabaye byanakorwa no mu nzira ihabo abanyarwanda bose kubana mu mahoro bikanyura no mu nzira itamena amaraso mwebwe murumva kandi bakifuza yuko byabaho kuko babinyotewe mwe murumva ko ari cyo mugamije mwabishyira mu bikorwa mute muzabishyira mu bikorwa mute murabona bikiri kure nk'ukwezi cyangwa biri vuba nge ndabona biri vuba icyo ni cya mbere icya kabiri ino vuba ntabwo nge nshobora kwicara ngo nihanukire mbese abanyarwanda ngo mbabwire ngo ingoma yagiyeho irimbuye abantu ikirimbura abanyarwanda ifite bariya abasirikare bose uko bangana na kubiye ko ngo muzagenda mukayibwira bikavaho mubaka utahajya gukurikiraho ko bakagenda Kagame yarabyivugiye ngo ati muzamvanaho gute matora si amatora yo ntibishoboka cyangwa kiri igishoboka cyonyine cyangwa se bikubuze Kagame ategereje ni uko abantu bazemera bakaba bagiye gufata intwaro bamurwanye bamukure nari no kuvuga ngo batamenye amaraso abanyarwanda nibo bazajya gukuraho Kagame kandi n'ubundi amaraso y'abanyarwanda yirwa ameneka yameretse kuva mu Buganda kugeza ubu za miliyoni zarashize n'ubu zishira buri munsi iyo kuko ari uko abantu batangira kubwira abanyarwanda ngo murabizi se ubwo ngo tuzagenda ngo tubwire Kagame ngo noneho ngo dukore imishyikirano ngo hanyuma ngo muri demokarasi ngo aveho ngo agende ngo njyewe Habyarimana sinabibwira umuntu aba ndi kubeshya ndibangaye ibyo ntibishoboka analize nakoze zose n'abo twazikoranye ari abanyarwanda ari n'abanyamahanga ari abo mu biyaga bigari bose bemeje ko Kagame kureka nk'ibihugu wenda nka bya Afurika nka Sadeke cyangwa ibindi bibuze biti kandi nabwo hazana intambara ntabwo bazabwira ngo agende gusa ngo agende icyo ni cyo ndakikurahiye nkivanyeho uzambwira ngo azavaho ngo nta maraso ubundi n'ubundi amaraso arameneka byo ntibishoboka icyo ni icyo rwose cyangwa binyuze mu matora ntabwo uzayatsinda ntibishoboka ko wayatsinda Kagame na FPR yuko imeze kuriya iriho ari ibyo byo twagira mu ngo wari wa perezida n'abandi none iminsi yashize twumvise abantu bavuze ku mugaragaro batanihishira niba ari abo muri MRCD ni impuzamashyaka ibumbiyemo atatu bakoze itangazo rwose bararitsinya bavuga yuko bo biyemeje inzira y'urugamba rw'intambara kugira ngo bahindure ubutegetsi ibisobanuro utanze birerekana yuko kuri mwe mwumva rwose ibyo ngibyo ari ibintu abantu bakunze kwakiriza yombi kuko ngo isesengura mwakoze mwasanze nta bundi buryo bushoboka none se mwebwe uruhare rwanyu nturuhe muri ibyo bintu byose abo muri CNR ibyo bintu byabaye byo ntabwo nanjye nabyumvishe ku maradiyo
nuko nayo wabyumvise nta muntu wo muri iyo mpuzamashyaka yigeze ambwira ati tugiye gukora ibinibi cyangwa se ngo banabikoze ambwira ati twakoze ibinibi nabyumvise ku maradiyo nk'uko abandi babyumva nkomeje kubyumva no ku maradiyo buri gihe icyo ngene nakwemeza ni uko umuntu w'abanyarwanda bababaye bazabona Kagame anyuze bakamutera amabuye njyewe ntabwo nzavuga ko bakoze nabi bazamutera amabuye ayo bashoboye n'amatopito n'ibiki ntabwo nzavuga ko bakoze nabi kandi njye nk'uko nabikubwiye ndemeza ko byanze bikunze Kagame niyo avuga ngo bageze mu ntambara se ibyo ngibyo byo abitegereze ko ariko bigomba kugenda kuko abantu bose nk'uko nabikubwiye babaje kubona ko Kagame icyo akora ni ukuvuga ati ufite abasirikare ntawe uzahoraho byararangiye gusa icyo nakubwira ni uko abasirikare duhereye ku bo afite mu ngabo aba mbere bazamurwanya deja ni nk'uko kuri Mondoro nakubwiraga nabo ari hamwe nabo kuko rero barababona bafite bene wabo afunga bafite bene wabo yica bafite bene wabo yambura nabo muri inzu nabo barababona ariko nabo ntibazavuga ngo bamuvuze mu magambo ngo avuyeho ndakeka ko bazageraho bakavuga bati yakabije umaze gukora byinshi bibi mu minsi iri imbere bakavuga bati bagakora kontakite n'abandi natwe twese bari hanze n'abari mu gihugu bakavuga bati abanyarwanda bose atari n'abasirikare gusa bati turarangira bazatera amabuye n'amabuye y'intoki babonye anyuzaho abazavuga bati niba akoresheje imbunda agashaka kuraba ukora se abanyarwanda akabamara nabo bakavuga bati turagenda tuzibe mu kigo cye tuzikoreshe atuka ibi nibyo ni uko Kagame agomba kwiyatanda yuko amaze gukora bibi byinshi kandi sinzi niba afite akifite igaruriro ngo azavuge ati nyabureka noneho muze twumvikane simbyemeza aho yageze yarenze seyi asentote yarayirenze aravuga ati nzapfa birangire nta kundi ariko mpita n'abanyarwanda n'ubundi barapfuye none namwe se nko muri CNR intwari yaba mwe yaba n'abandi bifuza iyo mpinduka murumva igikwiye gukorwa ari ibintu nyine nka biriya byatangajwe na MRCD murumva ariyo nzira abashaka iyo mpinduka bose bakwiye kunyuramo ni iki mu bivugaho kigaragara mwabwira abanyarwanda ngo ikigaragara nta kindi abanyamakuru mukunda kubaza na kari muri ariko njyewe kugira ngo ubundi nabikubwiye ni uko abanyamakuru bakomeza bakabaza nyine kandi ni umwuga wanyu n'akazi kanyu ndabyumva ariko njye nakubwiye yuko bariya bamutera amabuye hari n'abandi banyarwanda benshi bamutera amabuye hirya no hino mu magambo nabo barahari mu mijugujugu hari n'ibyo batatubwira byinshi by'abasirikare za Rusizi barwana n'abadaso barwana n'ibiki birahari byinshi biri kugaragaza ko igihe kigeze cyo kugira ngo Kagame avuge ati nyamara ibintu byankomeje kutubaza rero ngo muri CNR ibyo twakora ibyo nibyo byo nakubwiye yuko twebwe dusanga ko Kagame kuvuga ngo azavaho ku neza n'amagambo gusa dusanga atari byo ibindi twakora tuzabyigaho tuzareba dufatanyije n'abantu ya hanyuma rero ijambo risoza mu minota nk'itatu niba hari ubutumwa wumva wageza ku bategetsi bakuru ndetse no ku banyarwanda bose muri rusange abo ngabo bo hasi bo mu nzego urashaka kumwira mu nkiko inkiko zo mu rwanda zije nyinshi ntabwo ari imparisiyeri ntabwo zigenga ntacyo nakwirwa mbagezaho kindi kuko baca imanza uko babitegetswe kandi barabyemeye abo rero nta kindi nabagezaho kindi abo muri asambule nabo b'abadepite babonye ko Kagame uyu munsi yari igisagara niba ari igisagara bavuga ati ntuzatore abantu banjye nk'uko nanjye mwantoye kandi icyo nzi ni uko turi muri ndi muri asambule nk'uko nabikubwiye nabikubwiye kare twazaga dusaba ko twaje mu baturage aravuga ngo ntibishoboka ngo ntabwo umudepite ngo ku giti cye ngo nta jambo agomba kujya kubwira abaturage ahubwo mukureka muri kadire ya FPR kuri ryo shaka rihari rikomeye
Donc, nous avons dit que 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 nous avons dit umuntu w'umunyarwanda yavuga ati ibintu nakoze ni byinshi kandi bibangamiye abanyarwanda ari ukubarimbura ari ukugira gute mbikorana ibi byinshi n'abanyamahanga no mu Rwanda maje kurugurisha rwose abenshi nabashyize mu ngenga bari gupfiramo abandi barigwa n'intare nk'uko yabyivugiye intare ngura binyuguza igisagara sinkiri mu bigiye akareka abanyarwanda kuko bapfuye barahagije nibura wenda akazavuga ati hari igihe ageze arahagarika ariko sinzi ko zabikora ariko ndabivuze kugira ngo abyumve kuko nzi ko zabyumva ariko sinemeza ko azabihagarika kuko we yivugiye ko nta kintu cyagukuraho nta wabutsinda nibazi ko n'intambara itagutsinda uretse ko nyibeshye ariko amenye neza ko biriya bintu ari gukorera abanyarwanda yaba akiriho cyangwa atakiriho izina rye rizabibazwa kandi si kera kuko abanyarwanda bamaze kurambirwa si n'abanyarwanda gusa n'akarere kuko n'ibihugu numva ngo ari kubishaka kuko ashotora za Uganda ashotora Burundi ashotora za Tanzania muri Kongo ho yarahagize uburimiro ariko amenye ko abantu barahagurutseho ubaza gukuma ibibazo byanakemuka nanyoye kukubwira yuko ikibazo cy'u Rwanda kidashobora gukemuka cyonyine gusa tudafatanyije n'ibindi bihugu bidukikije byanze bikunze tugomba gushaka solution irimo ifatanye ihuriweho n'abarundi ihuriweho n'abaganda ihuriweho n'abanyekongo ihuriweho n'abatanzaniya ndetse n'abandi bo muri afurika kuko hose arahagera kandi akahamara abantu icyo nicyo nagira ngo nongereho kandi amenye neza ko abantu bose bamuhagurikiye kugira ngo nawe atangiye kubibonera ibimenyetso ahubwo icyo navuga nabwira bariya basirikare b'u Rwanda n'abapolisi abenshi baracyari abasore bakatangira gushishoza bukiri kare bakareba uko bene wabo abanyarwanda badakomeza kurimbuka ababagira ibikoresho kandi abenshi barize bazuzuye bagatangira kubigendera kure kugeza igihe ndetse bishobotse bakwitandukanya na kariya gasiko Kagame abereye umuyobozi kagenda gashaka ko abanyarwanda barimbuka buri munsi kurushaho kuko niba batitandukanyije nawe nabo bazabibazwa kandi si kera kuko ubu ngubu ntabwo n'isi nawe abanyamerika avuga ngo bamufashe n'abongereza n'abagi nawe ubu ngubu bamaze kubona ko bidashoboka kuko bishe abantu benshi kandi ntibashobora gukomeza ku isi yeho bamaze kubona ko Kagame akabije bakavuga bati hashobora kujyaho n'abandi bantu batica abantu kandi tugakora kandi ibyo byo biri hafi ntabwo Kagame azabibuza kubaho abandi banyarwanda bo nababwira yuko bagomba kumva amateka yabo bakabona ko ibibahuza ari byo byinshi nk'uko navuze mbivuga byihangariye ari by'u Rwanda byarimo kumvikana byarimo gukorana harimo igihango abahutu b'abatutsi mu ngoma zose barabanaga bagakorana icyaje kubitera n'ibiriya bintu byazanye n'iriya ngoma y'abaginya ariko nayo cyo kora ntiyarimbuye abantu ntabwo yari ifite icyerekezo ariko cyo kora rero yishe abantu benshi kandi ituma n'abanyarwanda bumva ko umuntu agomba gutegekesha igitugu kandi ko noneho abazungu baje batangira kwiyumvisha yuko hari abantu baruta abandi ariko ibyo nabyo ndakeka ko abenshi batangiye kubona ko atari bitari byo kandi batangiye kubigaya ejo bundi bumvaga nawe usinye nawe umwe abigaya kandi nawe yari muri abo bantu bakomeye b'i Rwanda aba rero nibwira yuko mu minsi iri imbere yuko abanyarwanda batangiye kumva amateka nyayo y'u Rwanda bakaba batangiye kubona aho ibibazo byabaye bakaba bamaze kubona ko ingoma ya Kagame ishingiye ku bintu fiction nk'uko navuze nko bibiriya Musenyeri Zolano kuyihirika baramutse bamenye ibibazo nyabyo nk'uko nabivuze yahirima bagafata uriya mudende uriya mudahari yambaye cyangwa impeta bakagenda bakayisubizaho bacuriwe bikaba birangiye.
ndagira ngo ngushimire cyane General BMO Emmanuel Habyarimana uyu mwanya waduhaye kugira ngo tukubaze kuri politike yaba yishyaka ubereye president CNR intwari yaba ndetse na politike muri rusange ku bireba u Rwanda muri iki gihe hari byinshi bindi twashobora kuganiraho tuzabishakira rwose undi mwanya nawe tukubaze igihe wazabasha kuba wa wigomwa kugira ngo tugire ibindi tuganira abadukurikiye mwese namwe turabashimira kandi ibitekerezo byanyu nabyo ni ngombwa mwese rero mukomeze kugira ibihe byiza aho muri hose naho ubutaha.